abataragera muri fiançailles mwihangane ndashaka kubabwira ko iryoha no kuruta urugo. Iraryoha cyane kuko ibyo utegetse barabikora, baguhamagara mu gitondo saa sita nimugoroba bakubaza uko waraye nuko wiriwe. Mbese iyo umuntu ahinga ashaka umugore aremera akavunika agakora nibidakorwa, ariko umuntu wese ugihumeka yahinduka. Ni ukuvuga ngo rero iyo umenye umuntu rimwe ushobora kumuhomba, ugahomba umunyembaraga umwita umunyantege nke, ugahomba intwari uhita ikigwari kubera ko wamumenye rimwe. Kuko ushobora kumenya umuntu gusa atera ikorasi ariko utazi ko atera n'amabuye. Ushobora kumenya umuntu abyina ariko utazi ko yanagucuragurira mu rugo. Hari urongoro wabyaye, hari urongora isugi, hari n'ushaka witandukaniye n'abagabo batatu. Umuntu wese imizi y'urukundo ishorera aho ishakiye. Amahitamo y'umuntu rero ayo yubahwe. Amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba Ahava TV, uyu ni wa mwanya wo kubagezaho inyigisho zitandukanye, inyigisho zigeraho zibavana naho zibageza. Ngendi Nsengimba Vincent, ariko imbere ya kamera muri ko habona abashumba batandukanye murabazi, mwivuga butumwa bakurikira social media zitandukanye, mwagiye mubabona mu ijambo ryomora imitima cyangwa ijambo ryafashije abatari bake, akaba ari bo twagira ubuntu bwo kwakira muri iki gitondo. Hano impande zanjye ndi kumwe na Pastor Mutesi, hagati hari Pastor Dieudonné, ku ruhande hari Pastor Mbabazi Jean Baptiste. Ariko reka dutangire tubahe ikaze. Mbere yo kutwibwira, Pastor Mutesi arabanza atwegereza Imana kugira ngo ikiganiro cyacu kigire umurongo mwiza cyangwa se Imana idufashe kukiyobora neza. Murakoze. Reka dusenge. Imana Data mu izina rya Yesu, turagushimiye urukundo n'imbabazi udahwema kutugirira. Turagushimiye ineza yawe itubaho uko bukeye nuko bwije. Turagushimiye ko uri umubyeyi wacu mwiza kandi udahwema kuzuza inshingano zawe mu buzima bwacu. Turi hano ku mpamvu zo kubaka ubwami bwawe mu mitima yacu n'iy'abadukurikiye. Nyemerera umwuka wera twahawe nk'umufasha muri byose aze abidufashe, kandi nsengeye umuntu wese uzakurikira cyangwa ukurikiye iki kiganiro kugira ngo abashe kumvisha amatwi y'umwuka icyo uvuganye nawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yego, arakoze cyane Pastor Mutesi kutwegereza Imana. Pastor Mutesi, amakuru? Ni meza, ndashima Imana. Ndagushimiye ko twagira ubuntu bwo kukwakira kuri Ahava TV. Nanjye ndabashimiye, nagiriwe ubuntu bwo kuhagera. Hanyuma uratangira twibwira kugira ngo n'abadukurikiye nabivuze, ariko nyirizina baba bafite uburyo wibwira abakunzi baba bafite uburyo wibwira abakurikiye abagukurikirana cyane mu bikorwa by'ivugabutumwa. Ikintu wenda usigaje, uravuze dufite uburyo ujya wibwira abantu. Ikintu usigaje wenda nuko ndi umuvugabutumwa. Nicyo cyonyine, ibindi wabivuze, byo njye mvuga wabivuze. Yego. Murakoze cyane. Yego. Turi kumwe na Pastor Dieudonné, nawe reka tumuhe ikaze ndetse atangira yibwira abadukurikiye kuri Ahava TV. Urakoze cyane. Nkuko bivuze, nitwa Pastor Dieudonné, ndi umukozi w'Imana cyangwa se umwana w'Imana. Nishimiye cyane kuba hano kuri Ahava TV. Urakoze. Yego. Turi kumwe n'undi mushumba, nawe reka tumuhe ikaze nawe atangira yibwira abadukurikiye. Murakoze cyane kuba mbashe kuboneka muri studio ya Ahava TV. Imana ibahe umugisha. Nitwa Pastor Mbabazi Jean Baptiste, nkunda Imana. Ndimwe n'abantu ndishima mbonye Pastor Mutesi ngubwa neza, Dieudonné ngubwa neza, mba numva umutima wanjye uruhutse kubera amavuta bafite. No mugisha aho nagiriye kuba ndi kumwe n'abana umugisha ukomeye. Murakoze. Kubera amavuta aba bantu bafite, iyo ari kumwe namwe arishima. Nanjye ndishima cyane ko ari ubwa mbere ngira ubuntu bwo guhura namwe mbona nkubana cyangwa yo guhura n'abashumba batatu. Ubu amavuta aturiho twese. Uyu munsi muri iki gitondo hari ijambo Imana yanshyize ku mutima, mbibabwiyeho namwemera ko turi bubiganireho tukungurana ibitekerezo ndetse tugasobanukirwa byinshi kuri iryo jambo cyangwa kuri iyo topic. Hari ijambo ryitwa kumenya umuntu kabiri. Kumenya umuntu kabiri nicyo Imana yadushize ku mutima, nicyo kintu tugiye kuganiraho uyu munsi. Kuri Pastor Mutesi, kumenya umuntu kabiri kuri wowe ubyumva ute cyangwa bisobanuye iki kuri wowe nk'umuvugabutumwa, nk'umushumba? Urakoze Imana iguhe umugisha. Kumenya umuntu kabiri
reka tubanze tuvuge ngo uyu muntu ubundi menya kabiri ninde. Uyu muntu yaba umudamu wawe, yaba umutware wawe, uyu muntu yaba n'umwana wabyaye, uyu muntu yaba umuturanyi, uyu muntu yaba uwo mukorana, yaba girlfriend cyangwa boyfriend wawe. Uyu muntu kuko kugira ngo Imana ikore hagomba kuboneka umuntu. Nta gitangaza na kimwe cyera kirabura Imana izigera ikora ku buzima bwanjye cyangwa ubwawe idakoresheje umuntu. Ibintu byose turiho no kubera abantu. Kwitwa izina naryiswe n'umuntu, kuvuka nabyawe n'umuntu, iyi myenda mubona nambaye ikorwa n'umuntu, kuba ndi kuvuga wenda nshobora kuba navuga icyongereza cyangwa igifaransa n'umuntu wabinyigishije, kuba wenda n'umuntu wese urwego rukomeye umuntu wese aruriho kubera abantu. Nshobora kwitwa umubyeyi kuko hari Darling na Darlene, nshobora kwitwa madamu runaka kuko hari umugabo wanjye, kuba nshobora kwitwa umushumba nuko hari abakristo. Ni ukuvuga ngo rero uko byagenda kose turi mu buzima bw'abantu, turi abantu b'abantu, turi abantu b'abandi bantu nkuko n'abandi ari abantu b'abandi bantu. Hari abantu mbereyeho, nanjye hari abandi bambereyeho. Ibi bintu rero kumenya umuntu kabiri, iyo umenya umuntu rimwe ushobora gutakaza umunyembaraga umwita umunyantege nkeya. Iyo umenya umuntu rimwe ushobora gutakaza umugisha uwita umuvumo, kuko Satani ikintu ajya dukorera aradufata akaduha amaso areba intege nke z'abantu, areba inenge z'abantu, areba amateka yaranze ubuzima bw'abantu atari meza, naho atugarukiriza gusa. Ariko iyo tumurikiwe, tugize imitekerereze imurikiwe, cyangwa iyo tugiriwe ubuntu Mwuka Wera marayika w'Imana gutyo akadusanga, dushobora kumenya umuntu wihishe inyuma y'uyu muntu turi kumwe. Iyo rero utamenya umuntu kabiri ushobora kumutakaza kandi ukazicuza uvuga ngo iyo mbimenya nkamugumana, kubera ko umuntu nkurikiye nakubwira nanjye nibwira. Umuntu wese burya abananiwe nabatakiriho, abantu nashyiraho akadomo nkavuga ngo ntibigikunze nuwo narangije gushyingura. Ariko umuntu wese ukigenda ugihagaze ni umukandida w'amahirwe akomeye ayo ariyo yose, yabasha gutungurana mu gihe icyo ari cyo cyose. Iyo rero umenya umuntu rimwe ukunda kumurebera mu ntege nke, kambivuge gutya, ubu umuntu ashobora kumenya akankunda. Ngira abantu bambwira ko bankunda kandi nabyo ndabibashimiye, n'umugisha kuko hari igihe nabayeho ntawe umbwira gutyo kandi mbikeneye. Kuba rero naba mbafite ntago nabona ari ibintu bisanzwe, ni bidasanzwe, ndabishimira Imana. Aba bantu impamvu bankunda nuko hari uruhande rwiza babonye, babona mbwiriza wenda ndirimba arabikunda, byanga bikunda kuko abenshi ntituranabonana, nibyo babonye birabanyura. Sinzi niba mbikora neza, ariko gato cyane gato babonye karabanyuze barishima. Urumva nuko bamenye, sibyo? Mutesi aba bantu bamenye bashobora kuba batazi ko ashobora kuba yagira intege nkeya. Cyo ni cyambere. Nta nubwo bamuzi mu bundi buzima, ntibamuzi ari mu rugo tetse, ntibamuzi ahetse umwana, ntibamuzi ari ku gise, ntago bazi Mutesi. Ariko uwo bazi n'uyu nguyu kuri kamera babona. Ubu rero bamumenye rimwe, bashobora kuba bataramumenya ubwa kabiri. Noneho iyo uzi Mutesi rimwe gutya, shitani ashobora kuza akakubwira atari ko buriya amateka ya Mutesi waba uyazi. Uzi ko mu myaka 18 yari amaze gushaka abagabo 4 akuyemo inda 6. Satani akagaruka ati mu myaka 22 yari afunze akatiye imyaka 4 yarishe umuntu. Mu myaka 35 Mutesi uri ureba yaribye, mbese akavuga amateka yo kunanirwa. Kandi bareka mbabwire amateka y'ibyo umuntu yanyuzemo ntabwo akuraho ibyo Imana imwemerera gukora mu gihe kizaza. Amen. Noneho uwo muntu bakamumenyera muri urwo ruhande, ukamenyera Mutesi muri urwo ruhande, ugahita uvuga utumva wasanga umuntu areba ikigisho cyatebuye Mutesi bureba uza amateka ye. Uzi ko twamenye ibintu 5 byamuranze, yaranzwe n'ubuzima bubi mwigizeyo. Urumva yamenye rimwe, azi Mutesi w'umujura, azi Mutesi bamanitse ari bihemo kuri banke, azi Mutesi wakuyemo inda, azi Mutesi watwaye abagore babandi, azi Mutesi watwaye abagabo babandi. Ariko ndagira ngo mbabwire ko umuntu ni munini kandi Imana ntijya irebera umuntu mu ntege nke. Imana irebera umuntu mu cyo yamuzaniye ku isi. Buriya
icyo umuntu yavukiye nicyo gikomeye kuruta ibindi byose watekereza. Ijambo riravuga ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Nta muntu n'umwe utaraje ku isi mu kazi, gusa nuko Satani ajya gutyo ugasanga acuritse imirimo y'abantu, ariko umuntu wese ugihumeka yahinduka. Yahinduka. Ni ukuvuga ngo rero iyo umenye umuntu rimwe ushobora kumuhomba, ugahomba umunyembaraga umwita umunyantege nke, ugahomba intwari uhita ikigwari kubera ko wamumenye rimwe. Nsoza ndashaka gusoma ijambo ry'Imana ry'umuntu wamenye undi rimwe, ariko akagira amahirwe marayika w'Imana akamusanga akamubwira ko ahari kurebera uwo muntu ntabwo ariho ari. Ni umusore, reka nze wenda dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya mbere umurongo wa 18. Haranditse ngo kuvuka kwa Yesu uko kwagenze. Kuvuka kwa Yesu Kristo kwagenze gutya: nyina Mariya yari yarasabwe na Yosefu, ariko yari ataramurongora, babona afite inda y'umwuka wera. Umugabo we Yosefu kuko yari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni ku mugaragaro, yigira inama yo kumubenga rwihishwa. Akibitekereza, marayika w'umwami Imana amubonekera mu nzozi ati: Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo ari y'umwuka wera. Azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Nuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore, ngo dore umwana azasama inda kandi azabyara umuhungu, azitwa Imanueli, risobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Yosefu akangutse abigenza uko marayika w'umwami Imana yamutegetse, arongora umugeni we. Urumva yagiye gutereta nk'uko umusore wese yagiye gutereta. Umukobwa wari uri aho ngaho, abantu bagira ibyo bashingiraho batereta. Hari urongora wabyaye, hari urongora isugi, hari n'ushaka witandukaniye n'abagabo batatu. Umuntu wese imizi y'urukundo ishorera aho ishakiye. Amahitamo y'umuntu rero ayo yubahwe. Uyu rero nawe yagize gutya yirambagiriza umukobwa witwa Mariya. Ndacyamukora ubushakashatsi, ntabwo ndamenye iyi myitwarire yari afite cyangwa iki, kuko hari ingisho nshaka kuzamutangaho, ariko birivuga ko yari yarasabwe, aramusaba. Shangaza arabimenya, Muyomba arabimenya, Sogokuru arabimenya, Karitsira arabimenya, abakobwa bagenzi be barabimenya. Amaze kumusaba, wenda bataragera muri fiançailles mwihangane, ndashaka kubabwira ko iryoha no kuruta urugo. Iraryoha cyane kuko ibyo utegetse barabikora, baguhamagara mu gitondo saa 6 nimugoroba bakubaza uko waraye nuko wiriwe. Mbese iyo umuntu ahinga ashaka umugore aremera akavunika agakora nibidakorwa, akanakuguza ati nguriza shaka n'urabo muhereza, ariko mpaka mugejeje. Fiançailles rero iryoha kubi. Muri fiançailles umuntu ashobora no kugira ati ku munsi w'imperuka ibyaha byawe bazabimbaza. Urumva? Mariya rero muri fiançailles niho yahuriye n'iki kibazo, ariko cy'igisubizo ku buzima bwacu. Yicaye ngo yumva ijwi rimubwira kugiye gusama, ntirimubwiye imikenyero, ntirimubwira ibishyingiranwa, nta kindi rimubwira, riramubwira uryo agiye gusama inda. Arangije ibyo navuga ati si ibintu bizashoboka bite ko ndi isugi sindaryamana n'umugabo. Ati umwuka wera azakuzaho. Ntiyasesa imegera, avuga ati ndi umuja wa Nyagasani, ibi bintu uvuze bingirirweho. Mu gihe agitekereza uburyo azasobanura, yari atarabisobanura Yosefu. Mbibutse ko mwabantu mu bintu byose ntago babivuga, hari n'ibyo baceceka. Niba uzi ko ibintu babishyizwemo n'Imana, uzareke Imana ubwayizana bisobanurira abantu. Rimwe na rimwe dukunda gufata ibintu twashyizwemo n'Imana tukajya kubidefanda tudafite ubusobanuro bwabyo, ariko iyo witurije Uwiteka aramanuka ubwe akabisobanurira abantu. Bikira Mariya rero ngo inda itangira kugenda ikura. Yosefu murambagiza yishakiraga umugore. Ibintu bya nyina w'umwami Imana, ibintu bya nyina wa Yesu, ibyo bintu ntabyo Yosefu yarazi Bikira Mariya rimwe nk'umuntu uzamubera umugore. Nta kindi kintu yatekerezaga. Akibona atwite, abibonesheje amaso, yaramuzi rimwe, ahita avuga ati ngiye kumubenga. Ngo kuko Yosefu yari umukiranutsi, aravuga ngo simbibwira shangazi, simbibwira Muyomba, nta nubwo mpamagara rwa rubyiruko, nta nubwo mvuga ngo inzoga twatanze bazidusubize, ngiye kubikora rwihishwa. Niba yari bumuhungire ntago mbizi, ariko Bibiliya ivuga ko ari rwihishwa. Ngo kuko atashatse kumukoza isoni, yaramukundaga, ariko ngo yari n'umukiranutsi.
ngo akibitekereza akiri kubipanga, Imana yari izi neza ko Yosefu azi Bikira Mariya rimwe atamuzi kabiri. Imana itavuga ati uyu mugabo agiye gutakaza intwari, agiye gutakaza umudamu uzavugwa kugeza isi irangiye, agiye gutakaza nyina umucunguzi we ndetse nawe ubwe, kuko mu Yesu yaje gucungura buriya na Yosefu yari arimo. Agiye gutakaza. Reka nze musobanurire uyu muntu kabiri. Ntabwo rimwe na rimwe si ubwenge bw'isi bushobora gutuma usobanukirwa umuntu kabiri. Nimucunga neza abantu bagiye basobanukirwa abandi kabiri, murabisangamo 90% ari ubwenge bw'Imana bwabikoraga, ari umwuka w'Imana, atari umubiri n'amaraso bigenda bihishurira umuntu kabiri. Ari byo rero mbwira uyu muntu unyumva, ngewe nsoza ndakeka ko nge nsa nunarangije. Uyu mukobwa unyumva, uyu musore unyumva, umugore cyangwa umugabo, umwana, umusaza cyangwa umukecuru, umuntu wese ukiri ku isi ukigenda ugifite ibyo akora n'ibyo akorana n'abandi, Mwuka Wera w'Imana, marayika w'Imana, Imana yohereje kwa Yosefu, ndamugusabira ngo nawe akugereho, aguha amakuru y'umuntu cyangwa y'abantu, kugira ngo ejo utazasaba uwo wimye cyangwa ngo uhamagare uwaguhamagaye ukanga kumwitaba. Wahita mubwira ngo witinya, ntureke kurongora umugeni wawe, ntiyasambanye, nta jipo yamanuye, nta cyaha yakoze. Ibi bintu rabyamubayeho ni inda y'Umwuka Wera. Iyi nda atwita umwana, azabyara umwana w'umuhungu, uzamwite Yesu, risobanurwa ngo Emmanuel, azitwa Emmanuel, risobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Uyu ni uzakiza abantu b'ibyaha byabo, niko yamubwiye. Ahita amuha amakuru rero, ntutinye gutwara umugore wawe, mutware, ntumwegere kugeza igihe umucunguzi azagerera mu isi. Yosefu ahita aceceka akimenya ayo makuru, ibintu byose yararimo ngo ahita bivamo. Iyo umenya umuntu kabiri uhita umanuka hasi, kuko no kwemera urugendo bakoranye bajya kubyarira mu muvure, urugendo bakoranye Herode ashaka kwica Yesu, imvuna yose Yosefu yavunitse nuko yari yamumenye kabiri. Iriya ntiyari kuvunika, ari inda zazindi biti zitateganijwe, ntabwo Yosefu yari kwemera. Rero iyo wasobanukiye umuntu ukamumenya kabiri, ushobora no kwemera kuvunika, kuko uzi neza ikizamuvamo muri ejo hazaza. Imana imfashe igusobanurira abana wabyaye, ubimenye neza ko mu bana wabyaye harimo uzacungura, harimo amasaziro yawe, harimo akabando kawe. Iyo wabimenye uremera ukavunika, super ukaba wayireka ukambara musazi, kuko wamenye neza icyo uri kuvunikira ko gihari. Biba byiza iyo uvunikiye ibintu uzi kuruta ko wavunikira ibintu utazi. Nako gato nabivugaho, cyo korana bagenzi banjye nibazana n'utundi wenda dushobora kugira ibintu dushobora kungukaho. Imana igumugisha. Arakoze cyane Pastor Mutesi, aradusobanurira birambuye kumenya umuntu kabiri. Reka tujye kwa Dieudonné. Kumenya umuntu kabiri kuri wowe bisobanuye iki? Nge ndashaka kuvuga ngo kumenya umuntu kabiri ni umugisha. Iyo umenye umuntu rimwe, nkuko Pastor Mutesi bivuze, utakaza amahirwe yawe. Uyu munsi dufite abadamu n'abagabo bicuza ngo kuki naretse uriya mugore, kuki naretse uriya mugabo, kubera ko babanye amuzi rimwe, nkuko Pastor yabivuze. Iyo baza kumumenya kabiri, bakamenya, nkamenya umugore wanjye kabiri, umugore wanjye akamenya kabiri, amasezerano n'iby'Imana yavuze biba byarasohoye ku buzima bw'urwanjye cyangwa bw'urwo rugo. Kumenya umuntu kabiri ni ukumenya umuntu nka Mutesi uvuka hahandi uzi, umwakuranye, mwiganye, ariko ukongera ukamenya ko hari ububasha Imana yashize muri we ushobora guhindura amateka yawe. Kristo bamumenye nk'umuntu utanga imigati. N'uyu munsi wa none birahari. Hari abakristo baza mu rusengero, yamara kubona ko yaje bamwisha Kristo utanga imigati, yamara kubona bamuhaye bamusengeye akaza kabonye ntiyongere gusenga. Uwo yamenye Kristo rimwe nk'umuntu utanga akazi. Hari uza mu rusengero kuko atabyara, ugasanga arabwira Pastor Mutesi ati ndashaka tuba inshuti kubera ko azi katabyara, ndashaka Pastor Ntambabazi tuba inshuti kubera ko azi ko ari umushomeri atinze mu kigeragezo. Noneho bamara kubona bya bitangaza bashaka, bagatandukana n'abakozi b'Imana, akagenda amuvuga nabi, akagenda amusebye, akagenda asebanya. Kubera iki? Yamumenye nka pasteri ushobora kumuyobora kumugeza muri cya kindara ariki.
ariko ntiyamumenyemo kabiri. Na Yesu rero hari abantu bagendanye nawe kubera imigati bayibonye barasubira inyuma baragenda. Hari abamwemeye nk'umuntu utanga urubyaro, hari abamwemeye nk'umuntu ukiza indwara, ariko hari abantu batigeze bamumenya kabiri. Abo bose basubiye inyuma. Ariko uwamenye Kristo kabiri akorerwa igitangaza akagumya akavuga ngo ni umwami wanjye, agategereza ko n'ubugingo bwe agomba kubushira amaboko ye, agategereza ko n'iherezo ryiza akeneye kuzaribona. Ntabwo amaso ye ahanga cyane ku bitangaza, na nyuma y'uko abona ibitangaza agumya akaba mu Kristo. Ndashaka mbwira abantu badukurikiye rero, iyo wamenye Kristo kabiri ntabwo ugwa none ngo ejo wongere ubyuke wikubite hasi ugenda uhindagurika. Ubuzima bw'abakristo barimo buhindagurika nubwo kutamenya Kristo kabiri. Uwamenye Kristo kabiri amwizera nk'Imana ishobora kumuhereza inzu, na nyuma y'uko imuhereza inzu agakomeza akaba umwizerwa. Iri jambo rivuga ngo unyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho. Urimo kubyumva? Rero birakwiye, Pastor Mutesi atwigishe neza cyane, birakwiye ko buri mukristo amenya umuntu kabiri. Kuko uyu musana bavuga ngo Imana aratinze, Imana ntigikora, nyamara yamaze gushwana na wa wundi Imana agombaga kuzanyuzamo yanzu, Imana agomba kuzanyuzamo kakazi, Imana agomba kuzanyuzamo ryasezerano ryo kumwambika. Ariko ugasaba umuntu aravuga ngo Imana aratinze. Ndashaka mbwira abakristo rero ngo uyu munsi wa none Imana ibahereza amaso yo kumenya umuntu kabiri. Twabonye uburyo Yuda yamenye Kristo rimwe, amateka yarazima, ariko Petero amenye asobanukiwe Kristo mo kabiri, amumenye kabiri, yabonye umugisha. Uyu munsi turamuvuga nk'umuntu w'intwari, kandi hari umugisha birivuga yamushize Imana yamuhaye. Yaravuze ngo kuri wewe nzubakaho itorero ryanjye. Ndashaka nsoze mvuga ngo rero kumenya umuntu kabiri ni ibintu by'umugisha. Numenya umuntu kabiri uzubaha umushumba wawe, uzamumenya nk'umunyembaraga, wongere umenye nk'umunyantege nke. Reka Pastor nongere mvuge umutambyi Eli, Ana yamusobanukiyemo kabiri. Eli yagaragaje intege nke imbere ya Ana, aramubwira ngo uzageza ryari isindwe ryawe, nyamara baririrwanaga. Ana yari umwinginzi, ariko Eli ari umutambyi, amubwira nabi kuko yari afite ibibazo, amubona mu yindi image atarasanzwe agize ute amubonamo. Ariko Ana yarasobanukiwe umutambyi kabiri, amumenya nk'umuntu, tena amumenya nk'umuntu azakuraho igisubizo, amusubiza amagambo atandukanye nayo yamubwiye. Aramubwira ngo databuje. Eli yamubwiye nabi, ariko we kuko yaramuzi kabiri nk'umutambyi, haravuga ati sinasinze nk'uko urimo bivuga, ahubwo ndimo ndasuka umubabaro wanjye imbere y'Imana. Umutambyi aramubwira ngo genda, Imana iguhereze icyo umutima wawe usaba. Umugisha rero, iyo utamenya umuntu kabiri utakaza umugisha. Iyo Ana aza kumenya Eli nk'umuntu gusa w'umutambyi, ntasobanukirwe ubuntu buri muri we, aba yaramututse, aba yaramushiriye isoni. Ariko kuko yamusobanukiwe kabiri, umutambyi yavuze nabi, wavuga neza. Iyo rero gakureyo kugira ngo n'utwumva ari mu rusengero abashe kumenya neza ko yego umutambyi umushumba ashobora kuvangirwa. Yego mu by'ukuri buriya Eli yaravangirwa, ariko ngo icyamuteye kuvangirwa ngo cyari igihe ubusinzi bwari bukabije, kugeza nubwo yatekereje ko abanywi b'inzoga batangiye kuzinywa bakazizana mu rusengero. Yitegereje Hana aramubwira ati uzagezaho isindwe ryawe, wagiye ukareka vino. Hana kuko yarazi Eli kabiri, amen, asobanukirwa neza ko impamvu atabwira Elukana ngo ndababaye kubwo kutabyara muke barantuka nuko hari ubushobozi yaramuzi ataramuzi. Eli yari afite ubwami bufite ububasha. Buriya hari ukuntu abakozi b'Imana, abatambyi, abashumba bafite ubwami ariko bufite ububasha. Elukana rero yari afite ubwami ariko budafite ububasha. Ububasha bwari muri Eli ni ububasha bushobora gutuma Hana abyara umwana. Amen. Buriya nturebe uko turi ahangaha, ubu wowe ubaye uri umusore ukagenda isona nyuko nubwo bakubyaye cyangwa se meya, ntago afite ububasha bukwambika impeta ngo avuge ngo nemeje ko yabaye umugore wa runaka. Oya, ubwo n'ububasha bugirwa n'abashumba gusa. Uko byagenda kose, niyo iwanyu haba kuhagera ari ukurira etage ya nivo 60, nta mbabazi uba muri nivo imwe.
niwe wenyine ushobora kuza akemeza yuko ubaye umugabo runaka akaba umugore mwakwinjira ntitubatenga ariko bikozwe n'umuryango mwakwinjira tukabatenga. Eri rero yari afite ubwami bufite ububasha. Hana yari asobanukiwe ubwami bumurimo, anasobanukiwe ububasha bumurimo. Kwa Elukana mwibuke ko yavagayo, Elukana akamubwira ati sinkurutira abahungu 10, hari ikintu ntaguha, hari icyo nakwimye, ariko akavuga ngo ibi bintu birarutanwa, aya mavuta ararutanwa. Kwa Eri iyamwicaje hariya ibasha gukurikira ijambo avuze. Niyo mpamvu yamuvangiriweho kandi yarakomeretse, ukomeretswa na mukeba wagira no munzi y'Imana ugakomereka. Ariko nubwo uyu mutambya nkomerekeje hari izindi mbaraga muziho, nubwo ambwiye ko ndi umusinzi ejo ashobora kumpesha umugisha. Ntabwo yivumbuye ngo yise agenda aramwegera ngo aramubwira ngo ibintu ubona ndi gukora mbitewe n'amaganya n'agashinyaguro gakabije. Umuja wawe ntabwo ndi umukobwa w'ikigoryi, sinanywe vino cyangwa ikindi gisindishe ngo nsutse ndimo ndasuka. Cyo koransho ko hari imyitwarire nagize ituma mbona nk'umusinzi. Era kibyumva ramwa ngo genda amahoro, Imana ya Isirayeli gwicyo wayisabye. Hana ntiyagiye, musome neza ntiyagiye. Yarongera amwegera amubwira ngo mbonera imbabazi imbere yawe. Umuje mbonera imbabazi imbere kuko sene yari yabaye hariya igaragaza ko hari ibintu ushobora kuba bitari byagenze neza. Kuko rimwe na rimwe amateka y'ibyo ducamo ashobora gutuma twitwara ukundi kuntu, umuntu akagenda yivugisha mu nzira kubera ideni rya banki ukaba wavuga uti doti kigabo ni igisazi. Nta busazi, ni ideni rya banki. Ahita amwegera ati mbonera imbabazi imbere yawe, birashoboka ko natumye uvangirwa, ningiye guteka uvangirwa kubera imyitwarire yanjye, ariko banzu nk'imbabazi nzakire mbone kugenda. Yaramusobanukiwe kabiri. Yego, uravuze numva ihishurirwa riraje. Ahana nanone yasobanukiwe ihishurirwa ry'ahagomba gusengera, n'ahagomba gutegereza, n'ahagomba gusabira umugisha. Uyu munsi hari umukristo uva mu rusengero rumwe akajya mu rundi rusengero kubera ko ntago yigeze agira ihishurirwa kabiri. Ugomba kumenya ku kindi mu rusengero. Mu rusengero nzahakura iki? Ahana yarahakomerekeye ariko akomeza kwatsimbarara ahakura umugisha. Murakoze. Oya akanako karangize kugira ngo twakire nta mbabazi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, mushake muzabona. Ngo kuko usabye ahabwa, ukomanza agakingurirwa n'ushatse abona. Hagati yo gusenga no kwakira ibyo wasengeye habamo gutegereza. Rero umuntu wese utagira kwihangana ni uva akajya hariya afite ibyo ari guhiga, ariko umuntu utihanganye ngo ategereze, ijambo ravuga ngo ibyo musaba byose mwizere ko mubihawe. Kandi kwizera so guhita wakira, nukwakira mu buryo mwuka. Ngo kwizera niko kuduhamiriza ku byo tutarebesha amaso ari ibyo kuri. Urumva rero hamwe no gusenga ugomba gusenga ugategerereza naho wasengeye, Imana ikahagusanga ikakugirira neza kuruta kwirirwa ujarajara, kuko igihe cy'Imana ntawe ukizi kandi kiragora. Nako nagira ngo mvuge. Yego, pastor, nta mbabazi kuri wowe kubera iki kumenya umuntu kabiri? Ntekereza ko mbere na mbere kumenya umuntu kabiri, enda mukozi w'Imana abashumba bambanjirije bagiye no muri cyane ko ndashaka guhuza ubuzima busanzwe na Bibiliya n'imibereho tubayeho. Ubundi mpereye ku Pastor Mutesi kuntu yasobanuye kumenya umuntu kabiri, hari nk'ibintu nka bitanu giye nabasha gutekereza. Buriya iyo umenya umuntu rimwe ushobora kumenya ku neza ye cyangwa ku mvugo ye, ari ukaba utazi ko ari n'igihe afite na kamere ku ruhande. Ngira ngo ndi kubisobanukirwa. Ushobora kubuza intambabazi ngo wigisha ukabunanzi imvuga cyane, ariko wajya ku ruhande ugasanga undi muntu mvuga nabi kuko yagize uwo mwanya wo gufata uruhande rubi yakuye kwa Satani cyangwa hawe n'abandi bantu. Rero kumenya umuntu neza ndabikubira mu bintu bitari byinshi. No kumenya imbaraga ze nyaho ziba n'ahafite imbaraga nyinshi, kumenya icyo ashoboye n'icyo adashoboye, kumenya kwihangana kwe n'ahatabasha kwihangana, kumenya imbaraga z'ibitekerezo bye n'intinyi z'ibitekerezo byiwe. Ngira ngo nuko ushaka kubitekereza, kuko iyo umaze kumenya umuntu gutyo kandi ntibisaba ko wihuta, kuko ubwo iyo umenye nabi gende bisobanura cyane. Ubu mumenye nabi kuko umumenye rimwe ryonyine, umwumvise rimwe, umubonye rimwe na rimwe unanamubwiwe n'abandi nabo bamubonye uruhande rumwe.
batamubonye neza njye harobwa ati Pastor Mutesi ntimukicarane nawe mugenzuye asanga nta muntu mwiza ku isi nkawe urumva ko baruciye mu gikari ambwira uruhande kandi rutari narwo ahubwo kuko hari icyo yamubwiye ngo stop amwihanije ahita amwitwaraho mwikoma urumva icyo ntazo kubwira buriya ariko nge kubw'amahirwe ambwira narabonye uruhande rwiza kandi mara nibyo ntibyanabaye ahubwo ni inkoni ya gishumba yakubise ku bitugu ngo umuntu akosoke agahita agira gute arakara icyo gihe Satani akorera muri abo bantu babonye uruhande narwo rutari rwo ariko yobanye n'umuntu uramumenya ukamusobanukira amen hari uwavuga ati urusenda ruraryana tigera ruraryoha ubwo n'uwo rwariye uwo rwaryohera aracyarurya hari uzabwira ati uriya mushumba nta mbabazi nta muntu murimo aturiya simba ashaka no kumwumva akanamvuga uko ashaka kuko hari ibyo twahuriyeho mwereka uruhande rwo kintu abyemera handi ubwo ati ariko ijuru niba ririho rizajyamo runaka kumenya umuntu abadukurikiye kuri Ahava TV kuko niyo turiho n'ubundi abadukurikiye tubabwire ntugapfe kwihuta amen umenye umuntu nigeze ngira amahirwe yo gusoma ibitabo bimwe na bimwe soma gatabo karaniza karambwira ngo burya nta muntu buri byiza nubwo yabakora ibibi burya ngo mu muntu haba mwikiza burya mu muntu haba n'ikiza byanga byakunda haba hari n'ikiza gihishe gikeneye wa muntu umushumba yatubwiye uzamura cya kintu kikajya hagaragara buryo wajya no muri gereza wajya no mu bantu b'amabandi cyane ariko ukamugeraho usanga hari ikiza afite noneho rero cya kiza kubera ukuntu Satani yaje guhumisha abantu amaso ntabwo ikiza bajya babasha kukivuga kuko byuzare burya inkuru yose mbi niyo yihuta cyane nuvuga ngo burya ikinyoma gishorera inkuru ibintu bitari byiza rero kumenya umuntu nukubanza ukamenya imbaraga ze nke ingufu ze nke imitekerereze ye noneho uburyo akemura ibibazo n'uburyo bimunaniramo aha rero ngenda akoresha ijambo ry'Imana ingaruka muri ubwo buryo uko hari abantu bumva ibintu nabi hari umuntu utaravukiye mu gihugu cyangwa ibijumbaza mu Rwanda ni urugero rwabayeho ati nzarya ibijumba hura n'ikijumba cyaboze kuko ntazi ibijumba byiza ntazi bitaraboze ngo barakiriye noneho kubera ko yakibonye we ntiyababwira ngo bamuhindurire kuko ntiyarazi ibyo bijyo byari byo arakomeza ararya ariko arangije yavuga ngo niba hari ibiryo n'ibijumba ku isi ariko no yahuye n'icyaboze yahuye n'igifite ibibazo birahari ko ntiyabisobanukiwe n'uvuga ngo hari abantu kumenya umuntu uburyo bumwe ngewe cyane cyane yabivuze ku bya fiancé yagendaga bisobanura byinshi abakozi Imana bavuze ibintu byinshi reka ngaruka kantu gato nsa nkongera gusoza ntago mbatindira njyana no ku ijambo ry'Imana ni byiza turimo turajyana abakozi Imana mumfashe ni byiza ko wicara fiancé no gwaye reka tuyivuge twe kwitindaho iyo wibeshye ukavuga umuntu ugiye gufiança mwabonye ukuntu ubukwe butaha habaye intambara hari ukubwira turiya ntabwo ari umuntu muzima aturiye umwitondere sarafunze afungiye mageragere hanese niba se yarakoze icyaha umukobwa wakoze icyaha urumva anzaniye uruhande rw'amateka ariko gifite ikindi kintu namaze kubona hirya undi ati uwo mugore ugiye gushaka ati kana kabaruzuraga utariko nanjye ndamukunda noneho bakuzanira buri gihe uruhande rutari rwo nkuko Yesu yavuze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo muri Matayo 16 ntabwo ndi buhasome turavuga imirongo tumwe turihuta arahabwira ati ariko abantu ba kino gihe ndabagereranya n'iki ati bameze nk'abana bato bicaye mu isoko mu maguriro abo twita abantu mu muhanda mu mvugo ya kera ariko byahinduwe ariyo mayibo ati Yohani yaje atarya tamu muravuga ngo afite dayimoni jewe nje njyanywa aravuga ngo ni igisambo ni ikirura abantu b'iki gihe muzagenda muti asobanura ngo nakunze wa 17 ngo ari ku bwenge bwerekanwa n'imirimo yabwo buri gihe kibi kirasakuza ikiza kigenda gake munyamakuru tuno tuganira ikamyo yuzuye ibintu ahatereranye na nk'ivatire ikinyoma rero gitega ivatiri buri gihe byanga kigatega indege kuko n'uruhande rubibatwara ariko ikamyo ipakiye yuzuye ibikwiriye igenda gake kandi nkugemuriye mu ivatiri ntabwo natuma haba karani ngo bapakurure wazana abana bo mu rugo ariko nzanye ikamyo cya kamyoneti rubanda baza kureba
so ukuri kugenda gutyo rero abantu benshi tubahugure tunabakosore ntimukagendere ku ruhande rumwe nta muntu buri cyiza ndabarahiye nta umuntu nubwo yaba mubi nubwo bagica hari kiza kiba kimurimo Yesu ati naje njya kukimureba muri ubwo buryo hanyuma rero undi muntu utarasobanukiye Kristo ni umugore w'umusamariyakazi Yesu amusaba amazi amusaba amazi amusanzeyo kandi koko hari impamvu baranenanaga bisamariya na amateka ntitwajya mu ya Bibiliya baranenanaga noneho aramubwira ati wampaye amazi ndati se ndayagwa gute kuri umuyuda nje nkandi umusamariya n'ukuntu mutunene undi aramubwira ngo niba waruzi ugusabye amazi urumva amubonye nk'umuyuda amubonye nk'uwamunenaga ntiyamenye n'uwo ari we ukamenya n'impano y'Imana yariyo manishimwe urumva yari amuzi uruhande rumwe undi aramubwira ati rero ati siko ikibindi ari kure nahagera gute ati ye unywa ku mazi nzamuha ntazagira inyota ukundi ati none mpereza kuri ayo mazi amenya ko ari amazi ntaramusobanukirwa aramubwira ati rero ntabwo ati makuru ayo mazi ngo ati se kiriba riri kure agenda asobanura ibintu byinshi ngo kugera ubwo yamubwira ati ariko noneho genda uzana umugabo wawe ndatireka da ati ntawe nari mfite aravuga ati menye ko uri umuhanuzi nabwo ntaramumenya nyuma aramubwira ati reko baturi ko minsi imwe kaza Mesiya ati Kristo ndaterega uwo muvuga nagize gute arahari urumva ko byasabye procedure yatangiye kumubona nk'umuntu umunena kabira mubona nk'umuhanuzi kuko amurondoye ariko ntiyamya Kristo uzamuhagakiza haleluya amen genda nyakaruko mucumba mutse n'uranyumva ariko we byamusabye intambwe 3 zo ubwa mbere yamubonye nk'umunena umusabye amazi gute ko nta muyuda dusaba amazi ko nta muntu twegera utaterekada niba waruzi impano y'Imana n'ugusabye amazi wari we yamubonye nk'umuhanuzi kuko yari amurondoye yaramubwira ati genza n'umugabo wawe ati ntawe ngira ati vuze ukuri koko n'uwo ufite so wawe ati n'umuhanuzi hari abantu bagera mu rusengero bagacura ubwo buhanuzi ariko bakagera kuri rya jambo wavuze bataramenya Kristo neza urumva ko bimeze hariya urumva bwa gatatu nibwo yamubwiye ati ariko bavuze ko mu minsi y'imperuka hazaza bavuze ko hazaza Mesiya ndetse akaba nawe Kristo ati turamutegereje ati oya n'uyu muri kuvugana urumva deja amubonyemo kabireho bikwiriye ko mu Kristo uza mu rusengero nusenga Imana yakubonye nk'umuhanuzi ariko nanamenye ko ari na Kristo byatumye rero asobanura ati niba ati uwo muvugana ari kandi burya umuntu w'akamaro umenye neza nta kwibwira burya kumvuga birandyohera kukuvuga birandyohera ariko giye guhagara nkivuga ngo murabizi nazuye ibimuga narahagurukije mfite amavuta yuzuye ngavuga nkatwika ntacyo mba ndimo nkora ahubwo hari undi muntu nzi neza kuko iyo wivuga ntabwo uvuga ibintu byiza bigaragara ko rero ntuye umugore amenya Kristo mo gatatu noneho ajya guhamagara ati ni mubanguke muze mwiruka ati yavuze ibyanyu uwo bavuze wese ndamubonye ni muze murebe ngo noneho ikindi dukuri kice nagikunze ngo intumwa zihageze ngo zibaza impamvu yatindanye n'umusamariya urumva nabo bari bamuzi nka Yesu wane n'abasamariya ariko kumbi Yesu se kwameze baramubwira ati ko tukugaburire ati ntabyo nshaka ati ninde wamugaburiye mu basamariya ambwa ati je ibintu ngari muri w'Imana so kumenya umuntu neza akenshi yumumenye na mahirwe hari umuntu wikuraho ejo arizo mbaraga zizagutabara hari umuntu wanga kwitaba ariko hari ibindi yaragufiteho nta muntu buri kiza rero kumenya umuntu birenze rimwe biguhesha amahirwe iyo kugira icyo wabona kivuyeho cyangwa no kumwirinda kuko ushobora kumenya umuntu gusa atera ikorasi ariko utazi ko atera n'amabuye ushobora kumenya umuntu abyina ariko utazi ko yanagucuragurira mu rugo so kumenya umuntu rero tujya tubigaragaza ugomba kumenya umuntu neza uruhande rwe ruzima n'uruhande rutari ruzima uruhande rutari ruzima si rwo kujyana mu itangazamakuru ngo umunenge ni urwo kumwubaka uruhande ruzima ukarumushimira kuko abantu bakeneye kubankuraja noneho rero hari igihe umuntu areba gutya ati uwo mumwihorere ibyo naje kubona mushumba namwe munkurikiye aha ngaha mbisubiyemo inshuro ya gatatu ndabizi bivuga ngo nta muntu buri kiza
ahubwo dukeneye ba promota. barakoze cyane abashumba kuduha uyu mwanya, ariko mbere yo gutandukana reka nk'uko n'abadukurikiye hari byinshi baba bari kwibaza, abashaka kugira icyo bababaza cyangwa bashaka kugira uko bababona ni benshi cyane, turabizi neza. Mbere yo gutandukana reka tugende tubabaza buri umwe uko umuntu umukeneye yamubona byihuse cyangwa byoroshye. Ya nimero yanjye wandika Gira Neza TV, uhita ubona nimero ya Pasiteri Mutesi. Gira Neza TV uhita ubona nimero yanjye, niyo channel yanjye. Yego, cyo kora utazi kubikora ni 0788318688. Murakoze cyane. Yego, ngiyo ni Gira Neza TV ya Pastor Mutesi. Ariko nawe dukurikiye mbere nurangiza kureba iki kiganiro ukande subscribe ndetse kugira ngo umuryango we nawe ukomeze waguke. Pastor Dieudonne, wowe ugushaka cyangwa wagukenera yakubona gute byihuse? Ijambo Rikiza TV, nimero yanjye ni 0783 41 87 Murakoze cyane. Pastor Ntambabazi, mwebwe wabakenera yababona gute, mu buhe buryo? Yaca kuri Facebook akandikaho Ntambabazi Jean Baptiste, Instagram nuko, kuri Twitter nuko Ntambabazi Jean Baptiste, ariko nimero yanjye ni 0782555428.